Dutumye ahantu duhita twihuta byihuse tukajya gutabara ubwoko bwayo. Aka kanya nazamutse hano ari abantu bampamagaye ngo nze mbasengere, aguca ati Mana we mbwira sobanurira. Wa mugabo abaravuze ati umva wa mudamu uri mw'Imana. Yahise ambwira tumva wa mugore we, niba uri n'umukobwa niba uri n'umudamu tari kuri mw'Imana. Mu bahanuzi bose nahamagaye nta numwe wari wabona uwo mwana ko mufite. Njyewe narashatse ariko ubu ngubu nta mwana nari nabona n'uwo nashakanye, ariko hari umugore twabanje kubonana mbere y'igihe tubyarana umwana, uwo mwana ari iwabo, ariko nta muhanuzi wampamagaye ngo abone uwo mwana, ariko wowe uramubonye. Yego bakunzi ba Concorde TV show, ndabasuhuje umero Simani bahumugisha ngushimiraho kandi subscribe. Nkuko nababwiye yuko nazamutse ku musozi wa Rusagara ngiye gusenga, ndi gusaba Imana kugira ngo ibane nanjye muri uyu mwaka wa 2025 ndi gusoza, kugira ngo ngusoze neza ntangire 2026 neza. Nahageze ngirirwa umugisha, ngira amahirwe adasanzwe, mahura n'umukozi w'Imana Nyiramana Leoncia Fiete. Ubushize twagiranye ikiganiro, haleluya, amavuta witeka muriho. None nagira umugisha niziye hano ku musozi, sanga nawe turahahurira, tunga tugirana ibihe byiza, turasengana. Imana ishimwe kandi habwe icyubahiro. Turi kuri mikoro nitwa Imana Concorde, reka nawe tumuha umwanya dusuhuze. Yesu ashimwe. Murakoze cyane, turabishimiye. Amahoro y'Imana akomeza abane namwe, ubwiza bw'Imana bukomeze bubomeho, amavuta y'Imana akomeza abasigwe. Izina ry'Uwiteka ni ryamamare, kuko ni Imana ikomeye, Imana ifite ubushobozi n'ubutware, Imana twizeye tukayiringira. Iyi Imana ntago igidukoza isoni. Ndabasuhuje mu izina rya Yesu Kristo n'umwami n'umukiza wacu. Amen. Fiete. Amen. Kuki wazamutse ukaza hano kuri musozi wa Rusagara? Ariko Concorde nenda wakubwiye ko ndi hano kuri Fiende kukubaza kuki waje kuri musozi wa Rusagara? Concorde, umva Imana yahera iradukunda cyane. Nukuri iyi dutumye ahantu duhita twihuta byihuse tukajya gutabara ubwoko bwayo. Aka kanya nazamutse hano ari abantu bampamagaye ngo nze mbasengere, abantu bari kumpamagara kuri telefone, abonzi bazi umusozi dusengeraho, bari kumpamagara tukaza tugahurira kuri uyu musozi tugasenga, maze Imana ikabatabara. Niyo mpamvu nari nzamutse muri uyu musozi, ahubwo nanjye nari mfite ikibazo nkubonye wari ufite gahunda nawe, ariko hano njye rero ko ntari umuhanuzi, nazamutse niyiziye mu byanjye. Ntabwo ndajya kubeshya pe ngo harabo naje gusengera, ariko nawe waruje gusenga. Naje nje gusenga, ni kuvuga nti reka nzamuka uyu musozi, na Yesu nawe yarawuzamukaga akiherera agasenga. Nanjye rero nti reka nze niyambariza Imana kugira ngo imbwira uko uyu mwaka wa 2025 nzawusoza, nuko 2026 nzawinjiramo. Ngize amahirwe rero mbona turahahuriye, kandi tuba tumaze iminsi dukoranye ikiganiro. Amavuta w'Uwiteka agize ute akuriho. Ndavuga nti se wanyemerera? Yego. Ubwo urangije gusengera abantu, nanjye ndangije kwisengera. Amen. Tugakora ikiganiro n'undi tukavuga imbaraga z'Imana. Oya, ni byiza cyane. Ako kanya ndakaguha, kuko icyo Imana ishaka ni ukuyamamaza, icyo Kristo ashaka ni ukuyivuga. Abantu baheranywe n'agahinda, baheranywe n'umubabaro, bakamenya ko Yesu akiza, bakamenya ko Yesu atabara. Icyo kintu rwose sinakihererana. Ni byiza cyane, ahubwo ni byiza cyane kuba nsanze hano kuri uyu musozi turaganira nta kibazo, ntugire ikibazo. Amen. Urakoze kunyemera mukozi w'Imana, kuba tugiye kuganira, sibyo? Urakoze kunyemera, nukuri Imana guhe umugisha. Ndakubaza nti rero twe duherukana, ntena gusanze mu rugo dukora ikiganiro tuvuga imbaraga z'Imana. Hari abantu bajya bavuga ngo abahanuzi bagiye ngo kuri YouTube ngo baba baguye. None wenda kubaza aho wagereyeho, ejo bundi ho twakoranye ikiganiro, hari abantu benshi be kujya bambaza nimero yawe, bari kuba batarangije ikiganiro nimero ngo bayibone, bakambaza ati waduha nimero umukozi w'Imana, waduha nimero umukozi w'Imana. Abari kuguhamagara biri kugenda uti, bari kukugusha, bari kubona waguye koko, cyangwa hari Imana iri kugukoresha kuri we? Ni igitangaza cy'Imana. Imana yishaka kukwamamaza kubera kwiba yarabikubwiye mbere y'igihe nzakwamamaza.
birabaga Imana ikabikora ibyo yavuze ikabisohora. Ndagira ngo nkumenyeshe neza ko abari kumpamagara bari kunyiyumvamo cyane, bari kumva ibyo mbabwira, ahubwo ndabashima cyane, kandi n'abari kunkurikirana n'uyu munota Imana ikomeze ibahereza umugisha kandi ibahereza agakiza bakeneye, ibahereze no kumvira Imana, ibahereze mbese ubuzima bwiza, kuko uyu mwanya bari kumpereza bakanyumva, uyu mwanya bari kumpereza bakantega amatwi, Imana nikomeze ibongerera umugisha n'imbaraga. Amena. Imana yacu, Imana y'amahoro niduhereza umugisha. Rero ndavugana n'abantu bankurikiye aya masaha, ndababwira ukuri ko nibumvirira ijambo ry'Imana, nibumvira ubu butumwa bw'Imana, kujya kuri YouTube isukugwa, ahubwo nukwamamaza Uwiteka, nukwamamaza Kristo ukakora imirimo n'ibitangaza, abihebye abari mu bwigunge bakamenya ko Yesu ari igitangaza, bakamenya ko data akomeye, bakamenya ko data ashoboye byose. Ibyo nibyo nabizeza, kuko nanjye hari aho yankuye. Ubu ngubu ndashima Imana. Yego nahura n'ikibazo, ariko simperanwe nacyo, kubera ko nzi ko Yesu ashoboye byose, kubera ko nzi ko Yesu yatabaye Meshaki na Abedenego mu tanura ry'umuriro, yatabara Daniel mu rwobo rw'intare bamushuguye, atabara Abisiraheli abambutse inyanja itukura. Yesu ni igitangaza, nta mpamvu nta muhamya n'imwe. Amen, haleluya. Amen. Amen. Yego ndabizi Fiete, hari abantu bajya bahamagara bafite intege ebyiri. Hari uhamagara yibabara kuvuga ati umukozi w'Imana namubonye reka musabe asengere. Sibyo? Hari n'uhamagara ari kugucaca tereka numve koko ko Fiete yavuze ngo avugana n'Imana, reka numve ko aramenya ibyanjye. Nta muntu waguhamagaye ari kugucaca akakwijijishaho umwuka w'Imana akamukwereka ukamurondora ibye. Uyu munsi rijoro ryambabaje. Hari umuntu wampamagaye, yego, w'umugabo, ariko uwo mugabo yarakeneye, yari afite umugore ariko batarabyarana. Yego. Akimara kumpamagara Imana inyereka ko afite umwana. Ndamubwira ese ko ndi kubona Imana inyeretse ko ufite umwana. Imana irambwira ati mubwira ngo murindiye umwana w'imfura. Mbimubwiye aravuga ko nta mwana mfite. Aravuga ati Imana yanjye ugira ngo uravangiwe. Tubundavangiwe koko. Papa mbwira neza. Ntangira kubaza umutima, mbwira Imana tumva mbabarira, mbwira nsobanurira byihuse. Mbwira nkimara kuvuga gutyo ati wa Mana we mbwira nsobanurira. Wa mugabo abaravuze ati umva wa mudamu uri mu Imana. Haleluya. Yahise ambwira tumva wa mugore we, niba uri n'umukobwa, niba uri n'umudamu, tari kuri mu Imana. Mu bahanuzi bose nahamagaye, nta n'umwe wari wabona uwo mwana ko mufite. Njyewe narashatse, ariko ubu ngubu nta mwana nari nabona n'uwo nashakanye. Ariko hari umugore twabanje kubonana mbere y'igihe, tubyarana umwana, uwo mwana ari iwabo, ariko nta muhanuzi wampamagaye ngo abone uwo mwana, ariko wowe uramubonye. Mpita mvuga ati Imana shimwa kandi himbazwa. Imana yo mu gihugu cy'abera ibituri hafi. Amen, haleluya. Imana yo mu gihugu cy'abera ibituri mbese ibiri kutugota, ikanga ko twaseba. Urumva rero yaza kukomeza hakana, nari kuba ngize gute, nari kuba nsebye pe, nukuri, nari kuba mvuga Mana ibi bintu koko ndabihera he. Wa Mana buriya hari n'undi muntu wampamagaye uyu munsi. Ninkubwiza ukuri ngo duhamagarwa n'abarozi tukamenya ko ari abarozi. Yego. Iyo turi kukubwira ngo ihane, atura ibyaha, ntiwatura ibyaha, duhita tugukupa. Njye ndagira ngo menyeshe abantu bari kumpamagara, niba uzi neza kuri kumpamagara ushaka kunyumva, niba uzi neza kuri kumpamagara ushaka kungerageza, ugaragaza umwana w'Imana azakorwa n'isoni. Yego. Uhamagara akagira ngo ari kungerageza, ntago ari njye ari kugerageza, ari kugerageza Imana. Kandi Imana nanjye ubwanjye ndi umuhanuzi, sinayihata kuvuga itakuvuzeho. Amen, haleluya. Ndagira ngo nkubwire ngo abantu bari kumpamagara bahamagare bazi icyo bari gusabwa. Niba ari ugukizwa n'ugukizwa, niba ari icyifuzo ufite, ndasenga Imana igusubiza icyo cyifuzo, ariko ntuze kumpata ngo mvuge ibyo Imana itambwiye. Amen, haleluya. Kuko nshobora kubi
kubivuga ariko sinjya kwikorera muri sitoke ngo nguhereze. Ni Imana n'ubu ndavuga nje ndi umukozi Imana irambwira ati mubwire iki nkakubwira ariko si ngombwa kujya kwikorera muri sitoke. Imana niyo iri buze kugukorera muri sitoke ikaguhereza cya gisubizo cyawe. Amen, haleluya. Abantu bari gucumuzwa n'abahanuzi, tabahanuzi bo muri iyi minsi bari gushaka indamu kubera ko bari ku ma YouTube, ibyo bari kwibeshya. Amen, haleluya. Imana yaravuze ati nta hantu ntazacisha ijambo ryanjye kugira ubwoko bwanjye bwumve ko ndi Imana ishoboye byose. Amen, haleluya. Rero niba uri kuntega amatwi uyu munsi ukaba uri kuntega amatwi, nyemerera wumve ijambo ry'Imana, wumve n'icyo rigusaba, umaze ukiranuke muri izo nzira zawe uzi neza uri kunyuramo, ukiranuka maze usabe icyo ushaka cyose, icyifuzo ufite wumve ko kigiye gusubirwa. Amen, haleluya. Urakoze cyane. Yego, twibutse ko atari na ngombwa niba umuntu aguhamagaye ngo akubwire icyifuzo cyawe. Yego, kuko akiguhamagara Imana ihita igukora ku maso ikakwereka icyo akeneye. Amen. Kandi nuza ari kwishushanya Imana nayo igira ute? Ihita imugaragaza. Abantu ro bitonde, tuba dufashatse umukozi w'Imana kugira ngo dufatanye gusenga, ntabwo kugira ngo tubagerageze kugerageza gushaka ahubwo bashaka kukugwisha ari gushaka kugukura mu mwanya urimo. Amen. Imana ishimwe cyane. Nta muntu se uraguhamagara waguhamagaye yego afite ikibazo pe mugasenga narushaka kubwira ati rwose Imana ishimwe ndaruhutse. Ni benshi cyane. Byonyine abantu bari kumbwira ati nongere mbwire ku bantu bavugira ku ma YouTube b'abahanuzi, hari ikintu kiba ku muhanuzi ugahamagarwa cyane ntiwakire telefone nk'uko bisabwa, cyangwa se ntunavuge ati ndi mu kazi simboneka, ahubwo kareka ya telefone ukayikuraho. Akira umuntu umubwire kandi umubwirana n'umutima ukunda. Yego, umubwire ikibazo ufite. Niba utari buboneke kumusengera umubwire isaho urabonekera. Icyo kintu abantu bakorera ku ma YouTube bajye baragikemura, kuko na abantu benshi baza bakugana bari kurira. Iyo duhamagaye bamwe ntibanatushikira ntibatwakira, ariko dore wowe abenshi bari kundegera ati dore wowe uri gutwakirana uri guseka uri gutwakira neza. Byonyine ukuntu uri kwakira abantu turi guhita tubohoka mu mutima. Yego, nukuri pe bari kubimbwira. Amen. Imana ishimwe cyane. Reka tujye mu mwanya w'ijambo ry'Imana. Yego, uyu munsi rero mbafitiye ijambo n'urukundo. Tugiye kongera kuvuga ku rukundo rw'Imana. Yego, urukundo rw'Imana nta mupaka rugira, ariko urukundo rw'umuntu rufite aho rugarukira. Yego, amen, haleluya. Amen. Yego, riri muri Imana yacu y'amahoro nishimwe. Amen. Imana yacu ni igitangaza. Nukuri Imana yacu ni igitangaza. Riri muri Kuva ibice 2, umurongo waho wa mbere kugera ku murongo wa 7. Mbabare dusomere Kuva ibice 2, umurongo wa mbere kugeza ku wa 7. Kadusome mu izina rya Yesu. Amen. Mose avuka, umukobwa wa Farawo amurera. Amen. Umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Amina Kristo, ndagushimya mukunzi mwiza. Oh, haleluya. Imana yacu ni yamamare. Imana y'amahoro nishimwe. Ngaho komeza. Uwo mugore asaba inda abyara umuhungu, maze abonye ko ari umwana mwiza amuhisha amezi 3. Amen. Ananiwe guhora amuhisha, amubohera akato gapfundikiye mu ntamyi. Amen. Agasiga tugenda gahoro. Banza sobanuro aho hantu. Imana yacu y'amahoro nishimwe. Haleluya. Subira mu murongo wa mbere. Umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Amen. Yagize gute? Yaramurongoye. Amen. Arangije kumurongora byagenze gute? Yasamye inda. Ariko data ntiyarazi icyo nda izavamo. Ahubwo Imana yacu y'amahoro nishimwe. Komerezaho. Yego. Uwo mugore asama inda abyara umuhungu, maze abonye ko ari umwana mwiza amuhisha amezi 3. Yagize gute? Yabonye ko ari umwana mwiza, yabonye ko ari umwana ayiwe w'igitangaza, aragenda amuhisha ku mbaraga ze. Aravuga ati Imana ndashaka guhisha uyu mwana amezi 3. Amen, haleluya. Komeza.
ananiwe guhora muhisha amubohera akato gapfundikiye mu ntamyi. Haleluya. Agasiga ibumba n'ubushishi. Amen. Amen. Aburetse. Amen. Haleluya. Nashaka kuvuga urukundo rw'Imana. Amen. Abonye ko bimunaniye kumuhisha, Yehu yagize gute? Yamuboheye iki? Amen. Haleluya. Yamuboheye akato. Amen. Haleluya. Amen. Imana yacu nishimwe. Imushyira hehe? Agasiga ibumba n'ubushishi ashyira uwo mwana. Amen. Agashyira mu rufunzo rwo ku nkombe y'uruzi. Ariko data, none se ubu buriya muratekereza ngo muri urwo rufunzo nta nzoka zibamo? Muratekereza ngo nta bisimba bibamo byari kurya uwo mwana? Muratekereza ngo kuba amazi atarapfumuye ako kato ni kubw'uwo mubyeyi? Ndagira ngo mbabwire ngo aho urukundo rw'umubyeyi rurangirira naho niho urw'Imana rutangirira. Haleluya. Kristo nyiribihe, aho urukundo rw'Imana yacu rugira gute? Rutangirira niho umubyeyi ananirirwa. Imana yacu ni urukundo. Imenya ngo Imana yacu ifite ubutwari n'ubushobozi. Imana yaramurinze ntiyagira icyaba. Amen. Haleluya. Komeza. Mushikiwe aramwitarura ngo amenye ikiri bumubeho. Amen. Mushiki we yaramwitaruye kugira ngo amenye ikiri bumubeho. Aramwitarura n'agahinda kenshi cyane. Ti musaza wanjye we, umubyeyi nawe ti mana we, umwana wanjye we yari afite agahinda kenshi, yari afite umubabaro mwinshi. Aka kanya waba ufite umubabaro, aka kanya Yesu we. Haleluya. Imana yacu ishimwe. Komeza. Umukobwa wa Farawo amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi. Abaja be bagendagenda ku nkombe y'uruzi, abona ka kato mu rufunzo, atuma umuja we kukazana. Imana itazi ikibazo kugira ngo ukemure ikindi. Icyo kibazo urimo ugiye umenya neza ngo uyu munsi wa none ugiye gutabarwa. Ako gahinda, aya marira ufite, uyu munsi wa none ugiye gutabarwa. Aba bose baguhiga, uyu munsi wa none Imana isizaho iherezo. Uyu munsi wa none hari Imana ishaka kuvugana nawe. Iragira ngo ikwereke urukundo rwayo, iragira ngo ikwereke urukundo rw'Uwiteka. Imana yacu nishimwe kandi nihimbazwe. Imana yacu turayinezererewe. Uyu munsi wa none niwumva iryo jambo. Komeza. Agapfunduye abonamo uwo mwana. Umwana ararira. Aramubabarira ati uyu ni umwana w'Abaheburayo. Mushikiwe abaza umukobwa wa Farawo ati sinajya se kukuzanira umurera wo mu Baheburayikazi ngo amukurerere. Amen. Haleluya. Imana yacu nihabwe icyubahiro. Ariko guki mutinya, guki mufite ikibazo ikibazo mufite, guki mufite ubwoba bwawe, ubwoba ufite nibwo buzanye Yesu. Amen. Tekereza uburyo Farawo yari yaratanze itegeko ngo umuhungu wese uzavuka bazamwice. Tekereza uburyo Imana y'Abisiraheli, Imana itabara, Imana ivuga bikabategeka bigakomera. Tekereza uburyo yafashe uwo mwana anzi. Ni kubw'urukundo rw'umubyeyi cyangwa ni kubw'urukundo rw'Imana? Imana iradukunda. Mu kibazo cyose wanyuramo, menya yuko Imana igukunda. Ijambo Imana iragukunda. Ijambo Kristo yaragupfiriye. Ijambo itegereze iyi si ahigeze. Umenye uburyo watwara igihe cyawe, umenye uburyo watwara iminsi yawe. Nukuri Imana iragukunda nshuti yanjye. Wowe waba ufite amadeni menshi cyane ukavuga ati Imana yaranyibagiwe. Wowe waba ugiye guseba ukavuga ati Imana yaranyibagiwe. Wowe waba ugendwaho n'abarozi, waba ufite abagambanyi bakugambanira ijoro n'amanywa, ariko ukavuga ati Imana yaranyanze, yaranyibagiwe. Ndagira ngo nkubwire ngo Imana iragukunda. Ndagira ngo nkubwira ngo Imana ishaka kukubahisha. Imana niyubaha ukayihereza umwanya, Imana ize mu byawe, ibanguke itebuke mu izina rya Yesu. Nyemerera uyu mwanya Imana kugireho ijambo. Nyemerera akagahe ugaharira Imana ikubahisha. Amen. Amen. Imana yacu nishimwe. Umukobwa wa Farawo aramusubiza ati nuko genda umunzanire. Umukobwa aragenda ahamagara nyina w'uwo mwana. Umukobwa wa Farawo aramubwira ati jyana uyu mwana umunderere nzaguhemba. Uwo mugore ajyana uwo mwana aramurera. Umwana arakura amushyira umukobwa wa Farawo, ahinduka umwana we, amwita Mose, ati nuko namukuye mu mazi. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Yesu ni umamare.
icyo ndi kugusaba nuko wasiba inzira za Satani maze ukafungura inzira z'Uwiteka. Ni mu izina rya Yesu. Aka kanya rero Imana yacu, Imana y'amahoro nishimwe, Imana y'amahoro nihabwe icyubahiro. Uyu munsi none nukuri pe, iri jambo rigire aho rigukura, rigire naho rigushyira. Abafite indwara zananiranye, abafite indwara za diabete, imivuduko, abafite za sida banduye batabishaka, abafite indwara zo kubyimba amaguru, abafite indwara zo kuribwa mu mugongo, abafite indwara zo kuribwa umubiri wose, abafite indwara z'ibiheri, ibyo byose uyu munsi wa none ndagira ngo mvugane nawe. Izo ndwara za Satani ziguteza amarira, izo ndwara za Satani ziguteza agahinda, ndavugana nawe aya masaha. Imana y'amahoro, Imana y'imbabazi ikureho papu katika jina la Yesu. Nirimbure uyu munsi wa none ibiguteye inshinga, ibiguteye umubabaro, ibiguteye agahinda, ibiguteye amarira, ishaka kubiritura uyu munsi wa none. Nuntega amatwi ukanyumva, niwemera ukihana wa mugabo we, wa mugore we, niwemera ntushukwe n'urukundo abisi bari kukwereka ngo baragukunda kandi bafite abagore babo. Uyu munsi wa none niwemera ukagendana nayo mu kuri no mu mwuka. Wowe wabuze urubyaro, wowe nta rubyaro ufite, ariko uyu munsi wa none uri kwibaza aho byaturuka. Uyu munsi wa none uri kwibaza aho inzira zaturuka kugira ngo uzabyare. Ndagira ngo mvugane nawe aya masaha, iyi saha Imana nyiribihe, umva kumbwiye, wigira kwiheba, gira kwizera mu buzima bwawe. Menya yuko ibyo byose bibaho, Imana yabishatse kandi baga yabyemeye. Nyemerera uyu munsi wa none wizera Uwiteka. Menya yuko ishobora byose, ikura ku cyavu kicazanye n'ibikomangoma. Menya ko neza ikuri kuzimu gashira hejuru. Abo barozi bakuziritse, abo barozi bakwanduje, abo barozi baguteje icyangiro, uyu munsi wa none nta musore ukubaza izina, ariko uyu munsi wa none akira kubazwa izina. Uyu munsi wa none akira kubyara. Kristo nyiribihe, uyu munsi wa none akira ubutabazi buturuka ku Uwiteka. Uyu munsi wa none akira kwishurirwa amadeni. Uyu munsi wa none akira ineza n'urukundo data yakweretse. Ni mu izina rya Yesu. Aka kanya reka ntuzi, aka kanya ngiye gusoza, ariko ndagira ngo nkumenyeshe neza, Yesu aragukunda. Iryo niryo jambo ndi kubwira abantu bose batwawe no kwiheba, batwawe no kwiganyira. Uko kwiheba nukugira ngo uve mu mwanya Satani ari kuguhiga cyane, kugira ngo uve mu mwanya wibagirwe isezerano Imana yagusezeranyije, wibagirwe ibyo Imana yakubwiye byose. Imana yavuze byinshi cyane kandi ubuhanuzi butavangiwe buri muri Bibiliya. Fata Bibiliya uyisome. Niba uzi neza ko nta Bibiliya ufite, ihutire ku isoko ujya kugura Bibiliya, usome ijambo ry'Imana. Mu minsi y'imperuka abantu bazatungwa n'ijambo ry'Imana, bazatungwa n'icyo bumvishe, ariko wisinzira, wihereza Satani inzira, wihereza Satani umwanya. Nyemerera kongora Satani n'ibyo byose. Abo badayimoni bagukurikirana bakarande bo mu muryango, uyu munsi wa none akira gukira izo ndwara z'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Reka dusenge, uwumvishira ijambo akaba yankurikiranye. Nyemerera uyu munsi wa none upfukama hugeze, upfukama huri, wumve ko Yesu aje kugutabara, wumve ko Yesu ari kumva icyifuzo cyawe, wumve ko Yesu ari kugutega amatwi. Reka dusenge, reka dupfukamishe n'amafu y'umutima, dusenge Imana yahera. Uri Imana nyiribihe, uri Imana ivuga bikategeka bigakomera. Imana yatabaye Meshaki na Abedenego, Imana yatabaye Daniyeli mu rwobo rw'intare, Imana yamukije Abisiraheli inyanja itukura. Imana twizeye tukayiringira. Turaguhamagaye, turaguhuruje. Data, turaguhamagaye ku bana bawe bose. Hari abarwaye indwara zananiranye, hari abarwaye indwara z'imivuduko, hari abari kwa muganga, hari abakoze impanuka. Uwiteka Nyiringabo, hari abatwaye imodoka, ariko Data Nyiringabo bagatwara imodoka ari ibimuga. Uwiteka Nyiringabo, Uwiteka Data gitare gikomeye, hari Uwera wa Isiraheli Nyiringabo, ndaguhamagaye. Komeza ururuke, ubane nabo, komeza ururuke, ugendana nabo. Uwiteka Nyiringabo, ubahereza icyo gukora babuze akazi. Uwera wa Isiraheli, hari abafite ibyaha bananiwe kureka, ariko uyu munsi Data mbaturiyeho kubireka. Uwera wa Isiraheli, nyamara ugendane nabo mu kuri no mu mwuka, nyamara ubiyoborere, izina ry'Uwiteka niryamamare. Uwera wa Isiraheli, mwe nukubure imyuka mibi yose, amarembo y'ikuzimu yafunge, amadirishya y'ikuzimu yafunge, imyanya yose y'ikuzimu yifunge katika jina la Yesu. Uwera wa Isiraheli,
nsabye kandi nsabiye abantu bose ngo nibakizwe kandi bakire indwara zananiranye, ibisubizo bifuza. Hari ababuze abagabo, nukuri bahereza abagabo. Hari abacuruza ntibunguke, nukuri bahereze gucuruza bunguke. Uwiteka we, hari abapfakazi bagukeneyeho ubutabazi, abo bose baragukeneye, komeza ubatabare. Ingero zose ziragukeneye, urabizi ko turi muri isi yanduye, nukuri turagukeneye, tebuka utabare kuko uri Imana ubyumvishe. Urakoze cyane, nsabye nizeye izina ryawe ryera rifite imbaraga, amen. Mukozi Imana waduha nimero ubundi tugasoza. Murakoze cyane. Nimero yanjye ni 078 60 83 53. Amen, haleluya. 078 60 83 53 53.